nyamaso ugiye kumvamo narijijishije ndasohoka nyamaso ugiye kumvamo narijijishije ndasohoka nitayira ngenda ntasezeye n'agatuza nari nifitiye c'est pas si non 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 rara tudahirirwa murari ngangi ku kibuga cy'indege nifite nikoreye n'umufuka w'ibyo mbuye guhaha ikubita hasi birameneka ahita irangirika niyo ikibazo none si ubwo ngubwo icyo gihe ntwaburaye nawe nkunda muranekeza iteka usukira kagwa mu gacuma les portes du pénitencier bientôt pour te permettre. turabashimiye mwese mukomeje gukurikirana Bineza TV, televiziyo yanyu nziza kandi ihora ibashimisha kandi ihora ibazirikana. Mwese muri hakurya y'imbibi z'u Rwanda turabashimiye, abakomeje kugaragaza yuko mudukurikirana muri USA, Canada, Italy ndetse Belgique ndetse n'ahandi hose mu Burundi turabakengurukije, nabo muri Congo Tanzania no mu Burundi ndetse no muri Uganda. Iyi ni Bineza TV, your story our spotlight. Muzehe wacu twahuye twongeye kwamusura iwe. Ese muzehe amakuru yanyu? Turaho muri mwongerejwe abantu babone nyine ko turaho rwose. Iwacu mu Rwanda ni amahoro. Iwacu mu Rwanda ni amahoro. Ntabwo nibagiwe abo mu Rwanda, abanyarwanda murabizi ko hano ni iwacu nyine turabasuhuza cyane, turabashimira cyane kuba mwarigaragaje ku kiganiro cyacu cyabanje nge na muzehe wacu Hitman Stanislas Legend. Tangira rero wibwira abantu mu muziki batubone nyine batajye bakwakira. Ivuge nta kibazo, basuhuze Hitman Stanislas. Navukiye hano Kacyiru Gasabo. Yego. Amashuri abanza nayize primaire, nayize muri hariya muri polisi. Niwe natangiye umwaka wa mbere mu 1973. Hanyuma tugeze mu mwaka kugera mu mwaka wa 4 bahita batwimura hariya muri polisi nationale. Yego. Amashuri ya hano Kacyiru Gasabo yari yuzuye. Ubwo twahurira n'abavuye Sainte Famille Gikuba. Ntatangira umwaka wa 4. Turakomeza ubundi twagarukiraga mu mwaka wa 6, ariko icyo gihe bavuga ko agiye kuza réforme scolaire. Réforme scolaire. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que kagiye kongeraho nyuma y'uwa 6, umwaka wa 6. Yego. Hagiye kuza uwa 7 n'uwa 8. Nibo watangiye mbese? Nibo ngiye batangiriyeho. N'uwa 9 ariko? Oya. Natera naho. Uwa 9 ntabwo wigeze ubaho? Bari tugera mu wa 6 tuzi ko tugiye kurangiza bavuga bagiye kuza uwa 7 n'uwa 8. None umuntu yarigaga mu wa mbere kugeza mu wa 6 bigahita birangira aho ngaho. Nta secondaire, nta university, nta university. Yakora ku kizami cya leta. Okay. Cya seminari. None wagomba kwiga amashuri 8 kugira ngo ukore cya leta. Ariko mbere bigaga amashuri 6 none bagakora icya leta cyo gihe. Twari tutarahagera. Yego. Icyo gihe gerageza ushushanyiriza abantu imyigire y'icyo gihe byari bimeze bite? Mwagendaga mwambaye amakabutura, mwagendaga mwambaye amapantaro? Twambaraga kaki zacu zisanzwe z'iki gihe. N'udo na cotton. Abakobwa kuri cotton.
abahungu amakabutura ya kaki n'amashati ya popeline ariko y'intuza asa na asa n'ikabutura nyine ya kaki ariko yorohereye okay ya noneho tugenda tuganira buri kiganiro cyose tugendaho ariko noneho banza unaducurangire dore abantu baragukunze ku buryo bukomeye cyane sinakweretse ukuntu byari byifashe muziko narawize kabisa musaza ngiye kwigendera Rodrigue Karemera ntako atari yagize mwarimu wawe nyine muri Stade Amahoro yishwe na Rodrigue Karemera yego ariko n'abazungu nabo bagiye bakwigisha banyigishije piano yego witwa umubirigikazi witwa Miriam Van de Zand ubundi yakurikiyeho wayigiye peri iyo piano kuri Stade Amahoro n'ubundi gitari yo nari isanzwe nyizi kuko nacuranze orchestre Muhabura yego mbere yitwaga Spera Louette turi kumwe na witwa Leopold Ruhirwe wankubitiye nk'indirimbo ya Muhabura se yakunyuze njye nacuranga piano ndibaza by'urukundo rwacu uko mbibana banayitsumagira kiranaziga wanyu ukanyakira neza ubusigaye nza abona atarahindutse wowe nakunze nawe nkunda merenekereza iteka ariko se shenge wibaze nawe wavuye ku mutima ukuntu twamenyanye hanyuma wibaze n'ukuntu ngufitiye shenge kugira ubuzima nibaza by'urukundo rwacu uko mbibona banabicumagira kiranzaga iwanyu ukanyakira neza ubu usigaye mpagera amanota yarahindutse wowe nakunze nawe nkunda muranekereza iteka wow Stanley umuhanga nubwo waze kwemera yuko uri umuhanga Rodrigue Karemera twigishaga methodology yo kwigisha ubushize tubwiye ko Focus fasha wo wamwigishije gucuranga umva ngo baba muri Amerika ariko mwigishaga k'igikondo ntabwo mweruka kuvugana ntabwo duherukana kuvugana tuzi ko hari abantu nyituye kuri Faisal yajyaga abantu bajyaga bambwira ko ngo yansuhuje kuko namwigishije piano yego kigiye kugashikosaho baye professeur yigishaga muri lycée de Kigali okay ubwo rero piano za cyagiye haryo buriya zari zifite amanota yose cyangwa zari zitandukanye piano twigiye kuri Stade Amahoro yari yindi nyine bakoresha n'intuza n'ibirenge ziraza ya Yamaha pedal Yamaha nta piano nyine ngono no kabati
Zazi ntizavugaga cyane. zazindi nyine haba hahita imigozi Ndazizi biriya piano bigakoreshwa n'umuriro. Yego. Izakoreshwaga n'iki? Haba harimo imigozi nk'iya gitari imbere ndani, noneho wakanda buto ikagenda akantu kafite kameze nka maruto ikagenda kakadoma kuri uwo mugozi nyine. Ese niko yabaga imediyo twigiye ko zabaga zisaba ubuhanga bwinshi cyane. Oya niyo ntuza Rine Bernier y'umunyakanadakazi yanyigishije na Miriam Van de Zandt. None se Rodrigue Karemera yabigishaga ibiki? Rodrigue Karemera twigishaga histoire de la musique na théorie. Pratique ntabwo yabigishije. Pratique. Oya twabi dufite abandi barasimbura umwe. Namakanyaga bose mwese bari kumwe. Twariganye kuri sale hari. Bavuga mbese nubwo ari abahanzi bakomeye cyane ariko ntabwo bari bazi solfège. Yego. Nuko rero dukorezeho n'indi ndirimbo ya français. Abantu bakunze indirimbo z'igifaransa zawe rwose. Gacuranga Johnny Hallyday. Les portes du pénitencier. OK. Oh, la vie qui m'a aimé un peu pleurer. Les larmes et d'orange que tu as versées, il faut les oublier. Oh, ma mère qui m'a donné sa robe d'or mariée. On ne sait jamais pourquoi traîner la vie pendant la nuit. Il faut tout droit en prison. Porte du pénitencier, bientôt pour se fermer. Et c'est là que je finirai ma vie, comme d'autres égalent l'euro. Abantu barambwiye ngo ngomba gusuhurize. Hari abantu benshi bakuntumyeho turaganira inyuma y'ibikari, ariko barambwiye yuko bishimiye impano yawe ndetse hari n'abifuje ko mwazakorana mu minsi iri imbere. Ubwo nabo ndaguha contact muvuze kuvugana. Ubushize rero twakoze cya kiganiro hari inota rya 5 ryari ryavuyeho, ariko turashimira Imana yuko gitari yaje kuboneka nshyashya kandi nziza inashoboye akazi. Abafite ibiraka rero batagira bagutumeho rwose. Niyo muriro rwose. None se Stanley, niki wabwira abantu bagukunze? Kuko hari igihe kigeze kugera urakundwa nungu uracyakunzwe nkurikije amakuru nkura muri quartier yanyu, ariko niki noneho wabwira abantu bagukunda ubu ngubu? Abantu bankunda ndabashimira cyane. Yego. Ariko wenda nabo bashobora kumfasha kuko mw'imirya ya gitari hari igihe umugozi ushobora gucika. Yego. Baragafite wenda bakabanyunganira wenda nkagira wenda imigozi mishyashya. Imiryo se hagaza ngahe? Mu mujyi muri kazi niko kera igura 6. Umuryo umwe?
oya yose paperi yose okay original yego ya aha ubwo tuzajya tureba nyine uko bimeze nuko byifashe ubu se nibagiwe kandi na engrenage ni iki umuntu batabizi kanari yaranze n'ubundi engrenage wenda nk'icumi yego nashyiraho izindi engrenage kuko iyi gitari ni isuka yawe rero ni ukugerageza nyine kuyibungabunga ikaba nziza cyane birenze ko yayindi ya mbere yarangiritse wihangane imodoka yari igiye kugonga unarakomereka rwose ariko manda ubwo nagiye kwambuka kaburimbo hari abahagaze polisi ari haruguru hano hirya imodoka igiye gukata gutya n'ifite nikorewe n'umufuka w'ibyo mvuye guhaha ikubita hasi birameneka ahita irangirika niyo wihebye icyo yazize none si ubwo ngubwo icyo gihe ntiwaburaye no kwibanga patience exige patience exige partir le monde entier no kwihangana nyine ariko ndashimira mu majoyi wampaye ingiyi mwishywa wawe yayimpaye mu majoyi Imana imuha umugisha Imana isubiza aho yakuye rwose ariko n'umuryango ugomba kumenyana burya apana ibintu byo guterera iyo nimwe musigaye dukoreza kandi rero kaga France Palme libéré La femme est libérée. Ok. Les libertés libérées. Libérée, ok, oui. Elle est abonnée, c'est Marie Crelle. Elle est abonnée, là, c'est des lits qui étaient chers. Le monde si longtemps qui m'ont fait plus sembler. Alors je te parle de pochette, ça fait plus marin, ne la laisse pas tomber. Elle est si fragile, les trifales libérées. Tu sais, c'est pas si facile. Non. Elle est abonnée chez Marie Cruel. L'angulaire, c'est des lui qui restait cher. Le monde, c'est longtemps qui m'ont plus semblé. L'achète pas, je t'achète. Ça vient plus marin, ne la laisse pas tomber. Elle est si fragile, les trifales libérées. Tu sais, c'est pas si facile. Non. Au bout de Soline, un Alexandre qui roule les nerfs pas plus haut que l'aurore. Ici, les sont fous, elle s'éclate quand même. Le livre rôle, des comptes sur terre, ne la laisse pas tomber. Elle est si fragile, les trifales libérées. C'est pas si facile, ne la laisse pas tomber. Elle est si fragile, et si femme libérée. Tu sais, c'est pas si facile, non. Sa première vie lui fait des soucis. Le refait du noir, elle pèse si sa vie. Elle entre son ventre, à chaque fois qu'elle sort, ne la laisse pas tomber. Elle est si fragile, les trifales libérées. Tu sais, c'est pas si facile, ne la laisse pas tomber. Elle est si fragile, les trifales libérées. Tu sais, c'est pas si facile. Non. Wow. Iyi ni Bineza TV. Iyi ni televiziyo y'ibyishimo kuri mwebwe mwese muduteza amaso muri kuturebera hamwe ngewe na muzehe ngewe Israel ndetse na muzehe wacu Stanley cyangwa se Stanislas Hitimana. Ntibibagirire ukana subscribe, komeza rero kandi ushimishwe n'ibiganiro byacu. Stani, ubundi ubuzima bwawe buhagaze gute mu mikoro? Ni ibiki ubura mu buzima bwawe ku buryo waba duteze amatwi ashobora kuba yavuga ati reka ngire umusanzu ntanga kuri Stanislas nibura ajya akomeza dushimishe mu biganiro byacu, cyane ko channel yacu iri gukurikirwa cyane n'aba diaspora ndetse n'abanyarwanda.
Abanyarwanda rero b'umutima ni abana beza nabo turabakunda. twabanye bari hanze mu mahanga Harimo bari mu mahanga nkurikije comment nasomye muri kiriya kiganiro twaderuka gukora, abantu benshi baragushaka. Hari n'abagiye baca mu gikari bakanyandikira akambwira bati nubona na Stanislas duhuze tumuvugishe. Ya nakubwiye n'ubutumwa bwo hepfo hariya hepfo ukuntu bimeze, hari radio yagutumyeho, ubwo urumva ko ari byiza cyane. Ya ubwo rero wabwira icyo abantu cyari cyane wenda basuhuza abana nigishije uw'amahoro uba muri Amerika, uw'amahoro uba muri Amerika, nawe wa Focus Fashaho uba muri Amerika, naramwigishije na Hoziyana uba muri France, n'umuntu w'amahoro uba muri Amerika, ndabasuhuza kabisa. Tuwibutse ko Focus Fashaho ni wa wundi nyiri indirimbo nyiri gihangano waririmbye nugerayo igakobarega kabakorezo ntabwo nyizi namukaje gapio nicyo gihe. Okay, ukubitamo umurya nibura ira ritme ntabwo amagambo yose nyazi mwana wanje witeguye mwana wanje Kigali nshuti yawe yameza bifaranga nugerayo rimwe na benshi ari kumbabarire mwana wanjye gashuke n'abagenera n'ibigize umugenga paradiso gashuke n'abagenera n'ibigize umugenga ku biparodiso. Ibyo senagabu ushiraniro niruka kera cyane ya bravo yayise ishiraniro ishiraniro yes yasubiyemo na Daddy Casanova uko biri kose buraba bumvikanye buri bagomba kwisubiramo. None se Stanislas nari nkivuga ku buzima bwawe, ubu ni iki kikugora mu buzima bwawe kugira ngo nibura niba ari n'umuntu ashobore kuba yanagufasha mu buryo abonye? Kingora nuko iyo nabonye ikiraka cyo kwandika nk'icyapa. Yego kandi ibyapa nanone kubyandika gute nandika n'icyapa. Uzi kwandika n'ibyapa? none basigaye bakoresha ibya mashine ntawe nyibona ibiraka byo kwandika ngo na pantamikonde ibyo byose basigaye babona ko basigaye bazana be printings ubu rero none se ubwo bivuze ko uzi n'ubugeni rero? nshushanya za dame kandi bakirisha ibikoriko. Yego rimwe na rimwe ngasigurisha. Nose ko ari ibishushanyo ujya kubona ukabona abashushanyije bakayimanika mu rugo biriya byo ntabwo wabikora? cyangwa cyari cyane za salon de coiffure ibyo nabonaga nkashushanya nk'umuntu barimo kogosha n'umugore wenda barimo kudefiriza. Yego biri urabizi cyane? Nabyo ndabizi ariko nabyikijwe n'uwitwa Mukeshimana Rufose twiganye. Ubwo hari nka ryari? kubera ko ni muri za 95. 95? Ni kera cyane. Kuko ari gihe najyaga mufatanya nawe kuko yize byerekeye muri Kurda. Naramufashaga nyine ko ni wakoze ziranye gutu za King Faisal. Wowe Mukeshimana Alphonse za mbere ni zazi nizakamama z'umutuku ndazibona yaje kwa Faisal. Yego niwe wazikoze? Mukeshimana Alphonse ari umuhanga aracyariho se? n'ubu bamusuhuza musuhuza. Mukeshimana Alphonse ndamusuhuza.
ya uko biri kose zakubona muganire nyine tu oya buri gihe turavugana kuko n'ubundi kuri mu kiganiro banashyizeho nimero zanjye kuko icyo abantu nakagombye gushyiraho nimero zawe ariko ikibazo nta nimero telefone ufite nta kibazo niyo wakiraza abavandi uraza kuzima izo nashyiraho kugira ngo nibura bajye bakuvugisha ariko icy'ingenzi ni uko ugomba kuzabaho kandi ukabaho neza ukabaho wishimye buriya murinzi y'ibitabo hari undi muntu wabimbwiye hariya kuri noza ubu twaganiriye tukana ikiganiro kuri abartiste bakora iby'amataburo cyane abo ngo ni inzu y'ibitabo ngo abasaza nk'aba ngaba ngo ni inzu y'ibitabo niyo mpamvu bavuga bati utaganiriye na se ntamenya icyo sekuru yasize avuze bivuze iki rero bivuze ko muri ba data tugomba kuganira tumenya tuti byari kera byari bimeze bitya hagati aho rero dukurizeho akandi karirimbo nibura tumenye tuti bishime bakomeze bishime nta kibazo iby'urukundo birakanyagwa ntarakunze nkundwa akazumwiza iby'urukundo birakanyagwa ntarakunze nkundwa akazumwiza ibwira ko ari jye ikundira nawe inyuma bikaba bicika umunsi umwe umwiza ntumaho ngo saziwa abatubonane ngezeyo yanyakiriye neza ansukira akagwa mu gacuma iby'urukundo birakanyagwa ntarakunze nkundwa akazumwiza ibwira ko ari jye ikundira nawe inyuma bikaba bicika umunsi umwe mwiza ntumaho ngo saziwa abatubonane ngezeyo yanyakiriye neza ansukira akagwa mu gacuma mu kanya gato numva imodoka umwiza nsiga mu nzu jyenyine yaganiraga n'abasirimu karuvati ziniga amajosi yaganiraga n'abasirimu karuvati ziniga amajosi inywera byeri mbatumbiriye agacuma ndagakereranwa ubonye amaso ugiye kumvamo narijijishije ndasohoka ubonye amaso ugiye kumvamo narijijishije ndasohoka nditahira ngenda ntasezeye n'agatuza nari nifitiye umwiza arahenda umwiza sinamurenganya umwiza arahenda umwiza sinamurenganya isuri sambiri gisanze isuri sambiri gisanze mwana we ndababwiza ukuri umusaza wanjye ni umuhanga ntiwibagirwe kanda subscribe ahangaha niho muzajya mubonera ikiganiro cy'igisope tugiye kwiga uburyo ki tuzajya dukora igisope nibura rimwe mu cyumweru tubasusurutse tubashimishe mwishime kuri Bineza TV njyewe Israel na Stanislas Hitimana sibyo Hitimana ndabyumva kabisa nibyo turaza kubiganira abantu bishime kabisa bajye bavuga bati we ya mu abantu bishime bavuga bati muzajya mudususurutsa bajye bavuga bati uyu munsi turabona igisope gishyushye ako nkiyo ndirimbo njye niba urayicuranze amarangamutima arampa indirimbo narayikundaga cyane nyine umwana nawe warayikunda cyane wanganaga iki guhera ku myaka 5
sinumvaga radiyo mu rugo haragana he Kanzayire hariya hirya epfo Gikondo uriya na mwarimu wanjye ngo niwe yabaga twari duturanye Rodrigue Karemera ni inzu ku yindi ni inzu ku yindi twari duturanye gusa ariko ntabwo muzi nyine muzi kuri televiziyo no ku mashusho ntabwo muzi ariko kandi Imana ahari Imana ikomeze imubungabunge imurinde nuko ubwo rero numvaga abantu bakwiye kuba badukurikirana nyine bakadutera support nk'uko bari baduteye kuri ikiganiro cya mbere bakadukanda subscribe ku batarayikanda noneho kugira ngo bajye bakurikirana amanotification y'ibiganiro byacu ngiye nawe tuzadukorana n'abandi bose batandukanye kuko hano kuri Bineza TV ni televiziyo y'ibyishimo. Ikindi kibazo rero nari mfite ni izihe ngorane wagiye uhura nazo muri muzike yawe nimwe tukumva ngo uri kuririmba wacuranze hariya muri orchestre yitwaga Muhabura ariko banze kwitwa Speralouette yaje kurangira ite se byaraje kugenda habaye jenoside yakorewe abatutsi yarabaye yego abantu baratatana okay ubu nta nubwo uzi n'akanunu kabo bamwe na bamwe akirika ntuza Leopold Rwirwe Leopold yego aracyariho arahari bashaka muri senateri muri sende okay ntabwo murabonana ako namushatsi wamubona harimo muramu we w'umudamu wa Kwitano hirya yego tuzamenya mbere ze yabiteye ubwoba ndabona imvura igiye kugwa ariko n'ubundi turi hafi gusoza ducurangira kandi karirimbo ka nyuma noneho dusoze tunasezerera abantu baduteze amatwi banatureba hano bari kutureba hano mu kiganiro cyacu. nawe gusti yakoranye nawe mwari wanjye Rodrigue Karemera nawe ndamuzi nyakwigendera nawe yarapfuye ejo bundi mu myaka ishize yari umuhanga cyane bakoranye muri orchestre yitaga Kamaro abatazi by'urukundo we bavuga babiyebeye abatazi by'urukundo we bavuga babihebeye yewe sineze kumuvuga yenza musinda nk'abakuru abatazi by'urukundo we bavuga babihebeye yewe sineze kumuvuga yenza musinda nk'abakuru nisa itatse diyama mubirukeye nkugire nte ko wanywaye ubwenge na roho ukaba ugiye kuzansaza yaragiyageziburiza ariza ndondogozi yaragiyageziburiza ariza ndondogozi bamubazo yahisemo atinza mutsinda nk'abakuru
isa itatse diyama ubirukeye mugire nte kowe ntwaye ubwenge na roho ukaba ugiye kuzansaza reka babasore bamurebe reka bamurebe bumirwe reka babasore bamurebe reka bamurebe bumirwe bamucurangira umuzika bamuhoza bamuhongera reka babasore bamurebe reka bamurebe bumirwe bamucurangira umuzika bamuhoza bamuhongera yarangiye ageze iburiza ariza b'indondogozi bamubaza uwo yahisemo ati nzamutsinda nk'abakuru abatazi iby'urukundo we bavuga b'indondogozi abatazi iby'urukundo we mwite no Augustine ese buriya abitabye Imana ino barubizi mwite no Augustine Imana ikomeze muri ruko ridashira none se Stani ubundi kuririmba ntabwo ni umusaza yaramuze ni muturanyi wanjye ushobora kuba waririmba muri kabari ubundi niko misi ishize bamuga bitwa amajyaga njya gucuranga mu rw'intare hariya yego niko bahimutse imbere y'akagari kakamukina asigaye atuye mu birembo bya Kinyinya ariko nabwo twajyaga tugayo nuko amaze iminsi yarakingiye umukobwa we tubihagaritse ko imyiteguro y'ubukwe bwo gushyingira umukobwa we ubu ntabwo nawe ndamusuhuza kandi ubu nta kazi ufite ubu ntabwo ni umusaza nyine wari utuye imbere y'akagari imbere y'akagari kakamukina nawe afite akabari afite n'ibyuma yabifite n'ibyuma mwese hagize nk'umuntu ugukenera mu kabari wajya ujya kumucurangira nta kibazo n'ahandi hose no mu Rwanda hose ubukwe arona kwitabaza witwa Diriane Kazigira twabanye mu Buraya wawundi mwajyanye i Buraya agiye gukora bizi cyane aho tuzajya kumusura ryari nawe ndamushubura wowe Kazigira nimero se waje kuzibona tuzajya kumusura ryari Diriane nimero zose turaza kuzima tuzajyane tujye kumusura turebe nuko amerewe abantu benshi baba bakenerega abantu ba kera b'abahanga kuri Stade Amahoro mwariganye munajyana i Burayi urwo rugendo rwo tuzarubagezaho kabari mu Bwongereza nyuma yaho uri umunyamerika tujyanye baza mu Bwongereza 2010 yego yaho bashize umwaka ngo barabyishimiye bagiye gutasera none yego kwakira passport muri immigration twajya dusubira iyo tujya mu Budage turambuka tujya Belgique indege irabasiga oya nuko twayiciye bo nyine turangirije mu Buholandi Pays-Bas yiciramo itari yahaguruka tugeze Istanbul muri Turkiya Istanbul ku kibuga cy'indege muri taxi dusangije mu Rwanda ikanombe iwacu mu Rwanda tuzayagiye turarara tunahirirwa murari ingangi ku kibuga cy'indege Istanbul none ubundi indege ubundi yigusize baguha aho urara ya kampani iba yabatwaye ibahi aho murara kuki batabahaye aho murara baduhaye ibipapuro kugira ngo twarara mu mahoteli aho kandi nzi Igifaransa nabwira mu Gifaransa hari Igifaransa n'igikora n'icyongereza bakayobera ibyo tuvugana batwiraye ku ntebe muri Turkiya Istanbul turaruhirwa umunsi wose kandi bashobora kuba bari banabahaye logement nyine hari igipapuro nyine cyari kiri mu Rwanda ariko twayoboye ikintu tuvugana nyine
kurago bazi igifaransa Wow. ibihugu by'abarabu Istanbul rwose twahure n'ibyago ese ubwo buriya wicaraga ukavuga uti ntabwo buriya ntiwicaraga ukavuga uti tugiye guhera aha ngaha birarangiye karatubayeho arwana n'umukobwa twahuriye nawe yarigiye mu byerekeye bya marato ku buryo n'uwo mu nyamerika tujyanye cyokora bari imana yamuvugiyemo yadoye ibigati bya pizza twariye umuntu yagiye amukurikira ibigati binini birimo pizza buriya yarazi kuko mu ndege n'ubundi hari igihe indege itinda kugwa cyangwa se kwa kundi muba muyitegereje ushobora gusonza uko utamenyereye ahantu rero uri buhahira ibyo kurya cyangwa cyane ko no ku kibuga cy'indege ibintu biba bihenze cyane kurusha hanze akayiro kasaga amafaranga yaduhaye reka da mu kibuga cy'indege ikibuga cy'indege ariko basakaye nyine niho mwakiguriye ikirahuri bagomba kuruka nk'akagomboro niba ari process niko 20 millions de 2010 ko ari benshi urumva nyine ni mwari muri VIP areka bare yaje kuri umugati nyine ese gera wicaga bakavuga duheze mu mahanga birabituka tubayeho ntago hari umukobwa bari bagiye muri Manhattan twahuriye w'umunyarwandakazi nawe ntaza no kurya rwose yarazi kurya yanze kurya oya afite ubwoba oya arimo kurira ngo iwacu mu ndataga iwacu afite ubwoba muramwihanganisha munamuhumuriza si mwe mwabonye Adrian uri kudari hatari Adrian ni wabuze ko ngundi uri umunyarwanda yagera dusutura umukwe none Adrian aramuti ngo muraho wewe ngo mbonye bene bacu b'abanyarwanda umunyarwanda yahure n'undi mu mahanga rero akuba umuntu uvuga ikinyarwanda ari mwene wabo arishima cyane umukobwa yumbiye tumuzurije mu kinyarwanda yari wenda abanyafurika bose barasa oya ariko tuvuga ikinyarwanda ngo mbonye bene bacu b'abanyarwanda ayiwe urumva yumvaga ari wenyine ashobora kuba agiye guhura n'ikibazo aho ngaho urumva kuko buriya iyo uri hanze ukabona umunyarwanda mugenzi wawe wumva nyine muri wowe wishimye nawe ibaze kuba uri kuzenguruka n'abantu bahuje uruhu none ukabona bake muhuje uruhu ntabwo mwumvikana ariko none ibaze none iyo musanze mwumvikana ibindi ariko si abantu bajyaga bambwiye ngo ariko ubundi mwagaragaga mu gukora iki iyo babimbwiye igiye kundaraka urwari nk'uko nikunda mwari ngo bakwepa ngo bagakwepa ngo bagakora amafaranga bohereza iwabo heza ngo wakwepera muri Turukiya ndavuga aho ngaho twari muri Londres cyangwa mu Budage iki gihe byari gishoboka ariko ubu ngubu ho biragoye kuko muri systeme umuntu aba arimo cyane kuba mu mahanga uraruha cyane barakurushya cyane muri iki gihe guturukaho ntabwo ari uretse ko ari n'ibintu bitemewe kandi buriya iyo ubonye visa ya hariya ushobora kugenda ukagana n'uwo muntu akakubwira ati kwa purayinga bigenda gutya na gutya ni ibi bisabwa akaba yagufasha mu buryo ki akwipevera ariko urumva byaranze rero icyo gihe ubuhoro byarakomeye cyane ntabwo byoroshye kuba mu mahanga agenda ngo nta mu mahanga uba wishakiriye u Rwanda ukihurira n'abantu mwabanye basi nta nyongezo ahantu nibura gatoya nurangiza unakubiteho ninyakiraho yonyine gusa oya abakunzi rega nibo tuba tubereyeho Adera mukasine umukobwa Sultani Shirasi somye wisi cyarayisi hayi turunye
mucurangura yaragiye no ku maduka y'inyabugenge kwa mugabo atagera mu gasine ngo ngusende ugasenena kandi atiri ibibero byiza byo kwicara mu nyenga bikicare mu nyenga bikicare mu nyenga yaraciciye abana bawe ari bicaye mu gikoni abo bicaye muri potegi abasisita bateranye ifarasa baradidibuza naho ntazi ko ari jye bavuga burya kutiga biragatsindwa irabeza ninamubonye amabera yikora tosa ataho none ntibaguseze arasize kugira baririmba arasize igikundiro cyiza haba umuhungu wa miravumba obisanga so mu gikari n'abavandimwe muganire kurya na rugo rwo mu batindi era mukasine umukobwa sitani sirasi asomye wisi cyarayizinda ayicuruye iramucurangura mbasezereho ngende yerekeza sukujyana ese ubundi urajya he waretse tukigumanira mbasezereho ngende yerekeza sukujyana ese ubundi urajya he waretse tukigumanira mbasezereho ngende yerekeza sukujyana ese ubundi urajya he waretse tukigumanira. Bye bye. Ya iyi ni Bineza TV. Mutwihagarire twahuye n'ikibazo cy'umuyaga mwinshi cyane ariko turabakunda cyane. Ibiganiro byacu nakagaruka. Ciao ciao. Ari kumwe na Israel. Na Hitimana Stanislas. Ntiwibagirwe na subscribe, like na share.